Yongeye rya jambo avuga rya rindi vuga na sa, vuga na sa na assalamu alaikum, murabyumva cyangwa nongera akavurime wa iyi sinema? Assalamu alaikum, mwabyumvise cyangwa? Aba nangiye sinema ukibona ukabona umuntu ungana gutya avuga ati igiye kujya gutuma umunezero official operation 5 kwa 5 barimo. Ndihuta, agasinema karatangiye nako uyu munsi rero yaha ibi bintu uko biteye n'ubwoba ndetse swebera ni 5 kwa 5. Tangiye nihuse, ntangiye gute rero? Buriya niba ari ikintu cya mbere kiba gusa Nyagasani, iyo ufite amafaranga urya neza, ndetse wayabura ukarya nabi. N'ikimenyamenyeka nta muntu ugira inzira nk'umuntu wagize gute udafite akanote. Tangiye love story, ni partie ya kabiri, rimwe nakabahaye byarangiye akarya abarezi bakabwira ati chéri, ubundi kujya ukonsoma amafaranga menshi wayaretse gahita gakwama. Noneho tangiye, ndetse aha ni iwacu i Burundi, 5 kwa 5, turi mu kazi kose. Mbese wa mbese bite ubonye idarapo nka ririya avuga ngo sinema ni kuki nitwe twayikiniye iwacu muhira? Ndetse mu gutangira nta kindi, hari ibirabyo bitoshye bimeze neza, agace ndetse ni keza. Ugiye gutembera ari ufite amafaranga kenshi cyane keza, ndetse n'ikimenyi nawe uri mwiza nawe bose ariko bajya. Ubundi hari umuntu mubaho, Imana imbabarire, aza ka karya abarezi bakatiye. Aka karya abarezi gakunda kurya amafaranga gusa, nta kindi kintu gakunda kaboneka yamaze. Agiye kurya arira 100,000 ku munsi umwe, imagine. Kandi bose afite angaha akorera ku kwezi desa gusa azagatunga ati nuko filime itangiye. Ndetse gucunga bose yavuye hinduye ni munsi sigaye yambaye n'ikabutura. Abakire ku mazi nuko twambara aribura nyine umukire. Oya, ngende umugaga ngende arenze ubukire. Gukiza ku mutima njye nta mutima mwingira, umutima wanjye ni wa wundi nyine w'abana b'Imana basenga. Mujye musenga cyane. Mukire ndetse arimo amaso yera, ari ku hantu ndetse hameze neza, ari abayita yera. Mujye munyumva neza na Yesu yatubuye divayi kandi habagaho imitobe. Aka kantu nk'aka kahita kita umuvinyu, urabyumva gute? Aha umukire arimo aranywa ndetse akarya abarezi mwibuke. Ndetse turangiza iya mbere, ndetse akabwira ati jya ureka kurya amafaranga menshi cyane, ndetse dupange n'ibijyanye n'ubukwe. Chéri, uranyemera ko basi nsezeranye ntabwo uzongera guspendinga cyangwa se kugira gutyo ukonsoma amafaranga menshi? Bahita bashwana. Uko filime ya mbere yarangira, ko episode ya mbere cyangwa se partie ya mbere, umukire kurambere wari yafashe akanya akayagenda wenyine, akajya kwirira isi ari wenyine. Buriya ndetse uri umwe wenyine, agacupa kamwe karaguhaza. Uri mwe n'akaryabarezi rero vuga ati ugiye kurya iki? Tayari ni consommation, kaza gakubita 100. Iryo jana kandi uri muhira uhita ugera ugahita ufata agastock, ugasanga umunsi wose nako sorry ukwezi kose akadori ngo karaza karabaye. Mama agiye kubitwa n'inkuba, reka wumve. N'ibiki? She ni ibi ni ibiki? Usohoka wenyine kweri bwerere, wumve. Ushobora gukora ibintu bimeze uku kweri? Wumve atagasohokanye ni namba ya kabiri. Chéri, reka nanjye ndi umuntu mba nkeneye kunywa ku mazi pepe nta muziki. Ndetse ko nkunda kumva uri kurambesha kweri. Disi aramubeshya ko atamusohokanye. Wumva barya barezi ukuntu bateye, atamusohokanye. Wajya ukantereta. Ni problème. Ukanyandikira ama message. Ikibazo kibi cyane, ndakwemera ndagukunda. Hama warangiza namaze kugukunda. Mu nyuma ngiye kurujyamo ukajya kunywa wenyine atamusohokanye. Rwose ndabikora kuko urukundo ndagukunda. Ibyo ari byo agiye kuzira ko atamusohokanye byonyine gusa. Nasigaje nyine ujye urazi ingufu z'urukundo wewe. Ukajya kunywa wenyine wansize njyenyine, ukajya unywa wenyine cyangwa ukica wenyine. Ndiko mvugana nawe. Chéri, niwe tuvugana. Nini wewe? Wese urinde karabaye. Sa. Ngoki? Elewi. Ko ntakusobanukirwa bimeze bite ibintu byawe? Rwa rukundo rumenetse utumye umuntu amenaho inzoga. Unafanya vile? Unkora ibintu wumve nawe umuntu bakundana umenyaho amazi yera. Chéri, ukoze ibintu nk'ibi ba chéri. Uru ni rwo rukundo yo kunsesa k'inzoga. Aha karabaye. Byo kubona ndagushishe kw'inzoga. Arababaye. Je ntuzi igikomere mfise ku mutima. Cy'uko yagiye gusohoka agasohoka wenyine. Oh. Akaba akabyeri kari wenyine batamusohokanye. Wumva ibibazo biri ahangaha byabigwira abagabo. Kuba ngusheshe kw'inzoga nivyo bikurakaje? Nibyo bigushavuje ku buryo wumva ko ugize agahinda kenshi cyane, umutwe biracumbye. Narahejeje kugukunda. Yaramwemeye cyane. Icyo nsiga. Ntabwo kandi yamusiga, ni hahandi ku mugani wawe ngo ngiye nta muri ujya unkatira ntibikunda, ugomba kujya untunga ndetse ukanamfata neza. Ndababaye. Barabaye. Kandi cyane. Tuye agahinda. Wumve umaze kubabara. Ubundi kuva wavuka wumva icyo kinanga, kuva wavuka wari wababara basi ngo uhangayike. Tiga. Icyamubwira amaze gukena ukuntu azagira agahinda. Wumve imitoma, tega amatwi. Ivo. Wumve. Urabizi yuko burya ntashobora kuryama ntabonye message yawe. Uretse wumve imitoma tubeshyeshya hariya byakomeye, ndababaye ndaguhitana, wumve. Bise umba hafi. Aha. Steve. Ube. Urabizi yuko burya ntashobora kuryama ntabonye message yawe. Aho igikomere kirakize. Unajua kwa Amazi yamennyeho bitsa birangira. familia. Abamukozi batangiye kujya muri mood, wumve ukuntu batubeshya. You know how much I love you. Uzi uburyo ngukunda, ukuntu bingana, nkukunda cyane. Unanifanyia hivi, mpenzi wangu? Kuki nkora ibintu nk'ibi kweli? Rejea kwangu basi, baby. Mama yangu, harahiye koko. Yani sitamani mtu yoyote bila wewe. Ntago nawe undi nafata kereka ntawe, nagushyiraho chéri, sinaguca inyuma sho. Aliye basi. Amukozi we kandi buriya byakemutse. We kitu kimoja. Baratubonye muri iyi minsi. Please. Chéri, ndakwinginze, mwira basi. Mi sihitaji mtu yoyote zaidi yako wewe. Nta wundi nshaka reka kandi ngufite nagusiga ngutese. Kunielewa. Chéri, basi nyumva, ariko unyumvirize, sobanukirwa. Yani siku ya leo nimekubali. Reka nakwemera ngiye. Alikuwa tu na wewe. Nakwemera, urumva ntabwo nagushyira abandi bangaye, chéri. Biza kwanza. Uzi igihe nakwirushe k'inyuma ndakurondera. Uzi ukuntu binagoranye ibyo bintu ushaka. Utazi inguvu z'urukundo. Nakuki ukari inyuma uvuga ati ndakwemera, gafite abandi, kagenda kandi kakajya hakurya, we kakakwima nako sori. No, Steve. Vuze umwanya utume ibindi. Kubali. Aramwenda, ndakwemera, ndakwemera, aramwemera. No, Steve, usifanye hivyo. Ega, ntunkatire. Nda. Tena. Ntunkore ibintu nk'ibyo, ndakwinginze. Hivi unaachana na wengine ukakuja kunitafuta mimi? Ni ikibazo. No. Ehehe. Ni wengi ambao wananitafuta. Ega ni benshi bankurikira. Ni wewe. Ariko unahisemo wowe, we wenyine, urabyumva gute? Kwambia kitu. Amabwiriza kuri yumva. Hajya urazi ko urukundo ari urunyantege nke. Aha yamukozeho kabaye, zacitse n'ubundi she. Bera. Bera bébé. Urukundo rukora. Yes, baby. Urukundo yarukora, niba urukundo bate ntumbaze gusa aho byabaye, nabikora byose reka ndiyemeje. Urukundo rugira neza. Aha. Urukundo ntirugira ishari. Rukanihangana. Kandi urukundo rurihangana. Mujye mwiga kandi mujye mwiga, aho byakemutse, yamukoze, yamuteye imitoma, ibibazo byari byabaye ubu biragiye. Abakobwa baratubonye muri iyi minsi, ubwo amafaranga agiye kugenda uyu munsi ni nka 300 000, bwa mbere bari 100. Tuganira wongeye ko batangiye gufatana, chéri, tubabarirane, tugire gute? Aha. Ikikorwa gusaba mu rukundo rero. Bagiye kurusubiramo, karakemutse. Uyu munsi buri kimwe nigenda kiriya. Byose uyu mukobwa agiye kugira gute? Umuhungu agiye kurya ikijya nako, sorry, agiye kurya amafaranga y'akare, sorry, birancitse, y'akaryabarezi. Ni bera igice ni kabiri cyangwa se part 2. Umukobwa uyu munsi yemeye kugura, buri munsi umusore aragura 100,000 akarekura kila kitu, akarekura gusa. Uyu mukobwa akeneye kugira ngo aspendinge amafaranga gusa, nta bundi buzima busa bw'icumi. Aha ni iwacu nakubwiye. Tuba twakagiye tuvuga ati abantu b'iwacu mwese mureke muryoherwe, ndetse kugenda ndetse nta kindi. Aha ngaha ni ukurya amafaranga y'umukobwa, nanjye nayarya nivuye inyuma, si rya 100 mpita rya 200, nkahita nkuramo esheke nkanongeraho. Ndakubeshye se umukobwa uzasohokana kabutindi? Ubwo nawe uzabyumve, nzagira gutya, ngira gutya, ngira gutya, ngenda nihuta. Mbese ninde wansohokana yambasha uwo mukobwa nabwira? Ah, mana yanjye, amafaranga gusa akora byose. Buriya ubukene buragatsindwa n'Uwiteka. Uba ufite agafaranga usanga ahantu wagiye n'ubwato ujyamo amazi, ukajya ureba amafi arimo aragenda, ndetse ugasanga ukozeho n'iri nakurya n'ikimenyimenyi n'umwana w'abandi uka aha ukamukirigita, ukamudigadiga, biranshitse abandi ku mafaranga yawe make cyane. Aha ibintu bari gukora, we nubona ko harimo akantu ka kamanka amasaha bw'icumi korera inote, abana bazizana. Sinabibabwiye ibyo bintu kandi mujye mubyumva. Shaka inote, abana muramanukana, ntabwo babeshya kandi. Time twicaye, chéri, urarya iki? Narya iki se nyine? Ndabigenza gute se? Na pizza mama yangu, si ku note z'abandi zagiye zimeneka. Umukobwa yatanze, yavuze ati uyu munsi ndagura. Aha nanjye ni ukuva na mesheke, bwa mbere twariye 100, uyu munsi ndarya yebana, ni ugukubita 200 mu nda nkarwara inzoka, njya kuri toilette gusa. Ajya kugura nta mazi yera azamo, bazana bya bindi biciriritse gusa, pizza sha asyagariwe kandi ari ikigabo, ni mpaka bazana agakesi. Hasi zirahari, nazibonye hasi, ubanza babanje bwa mbere. Ahangaha ni ya théorème, dusangire, dufatanye, tunaryoherwe. Chéri, ngashira amenyo, fata naka iyi, urakoze cyane. Mama yangu, mwe mujye musohokana umwana, umwana umusohokana umujyane, numara kumujyana umujyane gutyo, urumva umunsi yakurakaranye kazakubaho. Tumaze kurya nawe urabyumva, ugomba kwishyura, sinjye waguze se? Baratubonye. I'm so happy. Nje ndanezerewe cyane. Ngiye kumpa amahirwe. Kuba dusangiye turi kumwe nakuguriye, yego ko mana. Ngira kuyitesha. Ntabwo yatuma agenda ajya heza. Byiza, ndaryohewe yewe. Ni gute utaryoherwa bakuguriye? Si ibisanzwe se ku mafaranga y'abandi nanjye naryoherwa? Ibyo si wabyanga? Ariko nyine. Bakabuti tugende, mba nihuta njyewe, ntabwo nahagarara, Imana impane. Kwiruka inyuma. Amafaranga yawe gusa, hari igihe bajya byo ugasanga umugabo wankubise ipiki nishoka aha. Ariko nyine tuba dushaka umuntu aba yadusaye. Akarya abarezi gashaka umuntu ubasarira, akajya inyuma avuga ati: "Mfite 500 miliyoni, murarya." Cyangwa umenya inote kaza akiruka. Uyu nawe yamennye ya mbere, ya kabiri, aragira gutyo usanga biranze. Nawe. Akarya abarezi karagiye amasaha bw'icumi. Ukuntu waje, ukuntu wigaragaje uyu munsi, byanyeretse ko Urumva ko abikunze. ko umutima unkunda kandi naryohewe. Basi uyu munsi agize gutya kaga consommation aragabanya. Ni ukuvuga yo hagiye kurigirisha. Numva utuntu. Yaryohewe yabyanze. Nyine mba numva utuntu tutu vibe nyine muri. Chéri, ubu ndi kumva merewe neza mu mubiri, ndi kuvayibinga. Ahora ndakareka. Meme- Ndyohewe. Irakara chéri, urebe ibintu njy'abantu, ngewe ndabona hari ukuntu bajya bagira gutya bakanibeta aba bantu. Ngewe chéri gaje n'amenyo. Uyu mukobwa nawe hari ukuntu yikwedura, agakweduka akaba agasongo ari gusomana aha. Yongeye kuba mu rukundo, kandi nifuza ko iteka ryose itazoba inyuma y'urukundo. Ntibizagwe, bizaguma uko chéri bashira amenyo. Ngewe amafaranga ntayariye birakunda se? Buri kintu cyose Aha. nagikora ku bwawe. Uyu munsi avuze neza. Sawa. Ejo baramubwiye ati: "Yewe, udakonsomye amafaranga hari ikibazo gute?" Kandi nanjye unkonsoma namukonsoma ikintu mbaza. Twemereye nzi ko umugabo mwiza ukunda. Mama yanga azabivuga mwiza umukunda rya bazashaka zaryari? Umukobwa ugira ibisuku bisa gutya wamushyira mu rugo ukamushaka ko bigoranye cyane, Imana impane. Inzu mwiza, umushusho mwiza. Uyu nguyu ni ukujya gukonsoma ugasanga ahantu umujyanye, umusatsi ubwawo ni umushahara wawe, impuzu yambara urumva ni ideni wariye, telefoni nasona ntabwo si abandi hehe. Se? Ubuze gute wangu? Ure kunyishyuza cyangwa aha byari kabiri gatatu iraje mu kanya gatoya. Ninjye namwe se Steve, ndetse gatanu kandi ndabakunda cyane, ikimenyimenyi bwa salamu, ariko munabyumva turya abarezi mwese, iyi sinema ibagereho. Umukobwa nk'uyu nguyu ndetse afite abagabo nka 60, uw'umusatsi, Se? uw'itike, uwo kurya saa sita, uwo kurya mu ijoro, gufungura nabwo gufungura, uwo kugura impuzu, amavuta, umubwira ati: "Chéri, waraye gute?" Imana ibarinde, asalamu alaikum, ndabakunda cyane abakobwa mwese.